Ikindi yahishuye ku gihugu cyacu cy'u Rwanda, igihugu nkunda, igihugu nsengera. Nabonye utununga tw'imisozi ku misozi abajya bagenda mu majyaruguru, n'igice cy'uburengerazuba kirimo imisozi, kwa kundi imisozi iriho imyaka y'uruhisho ihishije yenda kwera. Y'ubwo hugose kandi nabonaga ari amoko yose y'imyaka: ibinyampeke, ibinyabijumba, ibinyamisogwe, mbese hari heza imyaka y'ubwoko bwinshi. Ijwi rirambwira ngo nimbwire u Rwanda, abanyarwanda, duhunikishe uwo musaruro ugiye kwera, tuwuhunikishe. Impari ya magambo yo mu itangiriro mu bice 45 mu ijoro ryo kuri 19 kuri ariya masaha babwiye, ijwi ryarankanguye rikomeye rifite imbaraga irambwira ngo bwira isi, bwira abatuye isi ko icyagombaga gukorwa ngo Imana icururuke kugeza ubu ntikirimo gukorwa. Ndasubiramo, icyagombaga gukorwa ngo Imana icururuke kugeza ubu ntikirimo gukorwa. Nuko yambwiye inkuru. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Ni Pastor Michel Zigirinshuti muri kumwe. Uyu munsi nifuje kubagezaho ibintu naganiriye n'Imana muri iyi minsi uko ari ibiri. Ubwo ndavuga ijoro ryo kuri 19 hari kuwa gatandatu nijoro mu rukerera, 9:31, hamwe n'ibindi byangezeho mu rukerera rw'uyu munsi 9:24. Ibyo nshaka kubagezaho kugira ngo tumenye uko tubana n'Imana muri kino gihe, kandi ntabikoze nagibwaho n'urubanza bene data. Ikibi ni uko nabivuga itavuze, nkababwira ibyo itambwiye. Twaze dusome igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ibice byaho 2:5. Ezekiyeli ibice 2:5 avuga ngo: nabo nubwo bazumva naho batakumva, kuko ari inzu y'abagome, ariko rero bazamenya ko umuhanuzi yari abarimo. Ibice 33 byaho nyine muri Ezekiyeli 33 nawo uravuga ngo: ariko igihe ibyo bizaboneka ndetse biraje, nibwo bazamenya ko bahozwemo n'umuhanuzi. Imana dufashe cyane. Mu ijoro ryo kuri 19 kuri ariya masaha babwiye, ijwi ryarankanguye rikomeye rifite imbaraga irambwira ngo bwira isi, bwira abatuye isi ko icyagombaga gukorwa ngo Imana icururuke kugeza ubu ntikirimo gukorwa. Ndasubiramo, icyagombaga gukorwa ngo Imana icururuke kugeza ubu ntikirimo gukorwa. Nuko yambwiye urugero rwo mu bwato mu gihe cya Yona, baroha ibintu, imitwaro cyangwa imizigo mu Kiswahili, babiroha mu mazi bagira nk'inkugi yoroherwe. Tubisanga muri Yona igice cya 1, muzasoma iyo 20 yose. Ibyo bintu byose babiroheraga ubusa, ariko ikibazo, umuti w'ikibazo utaragerwaho. Aho umuti w'ikibazo ubonekeye, Yona aroshywe mu mazi ubwe yiyaturiye n'akanwa k'ati: ni mundohe.
wakwibaza ngo ibintu byari byarishwe mu mazi byari byazize iki amahaho bari bahashye hakuno bayambukanye hakurya i Tarushishi ayo yose yararenganye kubera ko icyari gukorwa atari cyo cyakozwe ntabwo uyu munsi muri bwumve bimeze nk'inyigisho kuko ndavuga ibyo nabwiwe kuvuga gusa Imana imaze gukubita isi iyi nkoni y'icyorezo abategetsi b'isi bihutiye kubanza ubuhanga aho ndashaka kuvuga ubuhanga nibwo bwabanje gukora bwanze abategetsi b'isi bihutiye gukurikizaho ubwirinzi ubwirinzi murabyumva ntabwo ndi gusobanura kuko sinimo nigisha ndavuga iby'Imana yambwiye kuvuga nabwo buranga abategeka isi bahise bakurikizaho gusenga ndavuga noneho abasenga rero nibwo basenze ibi bintu ko ari bitatu byakozwe ubuhanga bikanga ubwirinzi arizo ngamba muri bazakozwe no gusenga ariko ntibyabujije abantu gupfa kugeza nubwo n'abaganga bapfuye ibyo murabizi mu bihugu bimwe ntiriwe ndumvuga kuko nzi ko namwe mubizi n'abaganga barapfa aha ndagira ngo nsobanure gatoya ku by'Imana yambwiye ubu buhanga n'ubu bwirinzi nibyo kuko abategeka isi amaguverinoma leta nibyo zari gukora kuko nibyo zishoboye gukora nabyo zizi gukora ariko umurimo dusanga mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma 7:14 wari gukorwa n'abashumba wari gukorwa n'abatambyi noneho rero bo bihutiye gusengesha abantu ariko muri bo Uwiteka yambwiye ngo muri bo haracyarimo ibyaha batihannye batihana batarimo gukira ndetse irambwira ngo irimo kureba mu mitima yabo ikabonamo imigambi mibi ndavuga mu batambyi mu baturage b'isi mu banyabyaha haracyarimo imigambi mibi kuko batakoze icyo bagomba gukora aricyo cyitwa kwicisha bugufi no kwihana iyo migambi rero cyayibabonamo umva ijambo yambwiye irambwira ngo mbabwire ngo mu mitima y'abantu aracyamwira buri vuga ngo corona nigira igende tubise mbese abantu baracyayifashe nk'akantu gato ko kumara igihe gito kakatubisa ubuzima bugakomeza nuko yambwiye ngo ubuzima bugakomeza kandi koko twese nuko tubyumva nuko tubifashe nuko tubibona nuko tubyifuza turagira ngo ituvire mu nzira ubuzima bukomeze ariko mu buzima buzakomeza abanyabyaha bazakomeza cyane ko n'ubu ngubu abasinzi bakomeje gusinda abasambanyi bakomeje ubusambanyi ibyo murimo murabyumva murimo murabibona ndetse abanyangeso mbi barazikomeje nuko batabona uko bazishyira mu bikorwa Imana irambaza ngo ubambwirire ngo harya ubundi nkora ibi nashakaga iki ku bantu insubiriramo ngo ubambarize ngo nkora ibi ngibi nashakaga iki ku bantu irambwira ngo icya mbere ubabwire ko nashakaga ko banshaka buryo usibye ku gihe cy'umwuzure mu gihe cya Nowa nibwo narimbuye abantu mbarimbuje umwuzure naho ubu mba ngira ngo ungarukiye agaca bugufi mubabarije ntabwo nzongera kurimbuza isi umwuzure nk'uko nabirahiye irambwira ngo mvuge ngo aka kari akanyafu
ababyeyi muri aha muzi kandi mutandukanye umunyafu n'inkoni. Aka kari akanyafu nuko yambwiye ntacyo nongeyeho. Icya kabiri yambwiye ngo yashakaga ko umuntu ayegera ukwe, yashakaga umuntu ukwe, umuntu ukwe. Reka mbabwire bene data, yarambwiye ngo irashaka umuntu ukwe kugeza ubwo umugore aboneka imbere yayo ukwe, n'umugabo ukwe, n'umwana ukwe, umuntu wese akageraho yivugana n'Imana akayegera akayisenga. Ibyo ntibiragerwaho, ntabwo biragerwaho. Turacyagerageza gushyiraho utugroupe ku WhatsApp ngo dusengane dufashanye. Icyo yakimbwiye nacyo yambwiye ngo biriya ngo nibyo murimo gukora ngo mufashanye nk'abagenzi bajya mu ijuru, ariko ndacyakeneye kubona umuntu ku giti cye ukwe. Impumurongo wo mu gitabo cya Ezira igice cya mbere umurongo wa gatatu. Uwo murongo uravuga ngo umuntu wese muri mwe mu bantu bayo witeka Imana ye ibane nawe. Niko uwo murongo uvuga ngo umuntu wese mu bantu bayo witeka Imana ye ibane nawe. Haleluya, haleluya. Icya gatatu yarambwiye ngo irashaka kwerekana ko ubuzima bwacu ibufite mu maboko yayo. Haleluya, haleluya. Ngo irashaka kutwereka, yashaka kutwereka, kwereka isi umuntu wese ko ubuzima bw'umuntu bufite mu maboko yayo. Umva ingero yampaye, ndazibaho uko yazimpaye, ntagiye hirya cyangwa hino. Yarambwiye ngo abari barategetswe gukora za siporo, iyo ni imikino ngororamubiri, barabitegetswe n'abaganga n'abandi bayikoreraga ku bwende bwabo, baratewe ubwoba ko ngo nibatayikora bizabatera indwara runaka. Ngo byageze n'aho babisimbuza guterana kwera. Umva iryo jambo, ntacyo mvuga itambwiye. Ngo byageze n'aho babisimbuza guterana kwera, kandi koko hari ahantu siporo zari zimaze gusimbura guterana kwera. Ugasanga amateraniro yo ku munsi wo guterana amasaha yayo abaye ay'iyo mikino ngororamubiri cyangwa se siporo. Ugasanga amasaha ya nimugoroba abantu bari mu nzu y'Imana amateraniro, abandi bibereye mu kujya kubira ibyuya no kugorora ingingo kuri za biyari n'ibindi no kwirukanka. Noneho irambaza ngo ubuse noneho barirukanka he? Bari mu nzu za sauna bajyaga bateraniramo, kandi za sauna izo ngizo ugasanga zirimo nazo ibicumuro n'ibyaha n'ibiganiro bibi, barazijyamo hehe? Insubiriramo ngo ni njye ufite ubuzima bw'umuntu mu biganza byanjye. Urundi rugero yampaye, yarambwiye ngo muri iyo ngingo ya gatatu yarambwiye ngo ibigendanye n'ubukungu n'iterambere. Imi gitabo cy'umuhanuzi Yesaya 32:30, ubwo yabwiraga Hezekiya ngo iki ni cyo kimenyetso nguhaye: uyu mwaka muzarya ibyimeza ubwabyo, umwaka ukurikiyeho muzarya imicwira cyangwa ibishibutse byabyo, umwaka wa gatatu nibwo muzahinga musarure musorome imbuto mutere inzabibu muzenge. Uyu murongo iwumpa yarambwiye ngo mutange ngo mbwire abantu ko bigira ubwoba bw'ibizakurikiraho, ngo abazayicishaho bugufi bakayisenga, ngo niyizongere ibubake, ibahe ibyo bakwiriye, ibahe ibyo kurya, ibahe byose bikwiriye byo kubatunga. Umva ijambo yambwiye ngo izaduha ibitavuye mu bwenge no mu mbaraga zacu. Ndasubiramo, niko yambwiye ngo bisubiremo: izaduha ibitavuye mu bwenge no mu mbaraga zacu, izadutunga. Aho ariko yavugaga abazarokoka, iryo jambo ryongeyeho
ngo abazarokoka. Bivuga rero ko ni abazarokoka nyine, abazarokoka uriya murongo wo muri Yesaya ibice 37:30 mu witondere. Tuba tugeze ku kintu cya kane. Yarambwiye ngo ibi nama yoberane ngo ariko abanyabwenge bazayamenya, kuko byanditse muri Daniyeli igice cya 12 umurongo wa 10b yawo. Ibi ngibi biri kuba ni amayoberane, ariko abanyabwenge bazabimenya, ayo mayoberane bazayamenya, kuko byanditse muri Daniyeli 12 umurongo wa 10 kuri b yawo. Abanyabwenge habavuze ni bantu ki? Abanyabwenge ni abantu bakijijwe neza, naho baba ari abaswa nta mashuri bize. Yampaye umurongo dusanga muri Zaburi 119 umurongo w'130 hantu havuga ngo guhishurirwa amagambo yawe bihesha umuswa abaswa ubwenge. Naho Yesaya 35 umurongo wa 8 akavuga ngo iyo nzira ntabwo abantu abanyabwenge bazayiyoba, ariko abaswa naho abantu naho baba ari abaswa bazayimenya, bazayinyuramo. Imana idufashe cyane ngo ariko abakiranirwa bo bazayigwamo. Impurugero, haleluya, haleluya, impurugero irambwira ngo ibi bintu birimo kubaho birakomeje kugeza ku munsi Imana yabihaye bikarangira, abakiranutsi bazaba bakibikiranukamo, abanyabyaha bakibikora cyangwa babirarikiye kubikora. Umwami adufashe cyane ngo nibirangira bizasiga amateka akomeye n'inzibutso abantu bazajya bibuka ibyabaye. Reka ahangaha mbendetse kuvuga ibyo nahishuriwe, ariko nsabe Abanyafurika muri rusange n'u Rwanda by'umwihariko kutazigera na rimwe, ubwo mbaherutse kuvuga ibyo nahishuriwe, ahubwo ndimo ndababwira inama ziva mu byo nahishuriwe. Ndasaba Abanyafurika muri rusange n'u Rwanda by'umwihariko kutazigera na rimwe rwemera icyitwa urukingo, vaccin. Ndabibabwiye uzabirenga hazirengere n'ingaruka zabyo. Aha kandi mbwiye abakristo, mbwiye n'abatari bo. Ikindi, korona nishira, ibi bihugu mwishimira kujyamo by'ibikire by'ibihangange ku isi, ariko bigiye gukubitwa inkoni yitwa ubukene. Ibi bihugu kubijyamo bizashyiraho urukingo ruhabwa ugiye kujyayo wese. Urwo rukingo rushobora gutangirwaho twafatiraga za vaccination mu bihugu by'iwacu twenda kugenda, rushyirwe cyangwa ku bibuga by'indege by'aho abantu bajyaga cyangwa bagiye. Urwo rukingo ruzaba atari rwo, ahubwo ari ugushyirwamo ikimenyetso cya ya nyamaswa mu mubiri ngo kibe kikwinjiyemo mu buryo bw'ibanga rikomeye. Nyuma yaho mu gushyirwaho ikimenyetso nyirizinda mu ruhanga no mu kiganza, uwo muntu ntaho azahera abihakana, abyanga kubishyirwaho, kandi deja kimurimo imbere mu mubiri, ndetse
uzaba yaremerwa urukingo azaba nagaragara muri sisiteme y'abo bakozi ba Satani. Uwiteka yaranganirije bene data. Aha ndagira ngo mbwire abera ikitonderwa. Aha ndagira ngo mbwire abera k'umuntu wese ufite izina mu gitabo cy'ubugingo atazashyirwa muri iyo sisiteme, atazanashyirwaho ikimenyetso, kuko sisiteme izabanga, izaba rojeta, izajya ibanga yanjye, mashine yanjye. Haleluya! Ise naho imenye ko ataraba hano mu isi. Ibyahishuriwe Yohana ibice 13 umurongo wa 5 kugera ku wa 8 na Danieli ibice 12 umurongo wa 1 kugera ku wa 2. Nkiri kuri iyi ngingo mpagaze mu butware mpabwa n'Imana yampaye, ndavuguruza mu izina rya Yesu Kristo inyigisho z'ubuyobe mumaze iminsi mubona ku mbuga z'umwigisha ntavuze mu izina mbaye mwihoreye, wavuze ngo gushyirwaho ikimenyetso ngo muzabyemere cyo mu ruhanga n'icyo mu kiganza, ngo kuko ikimenyetso Bibiliya yavugaga mu byahishuwe cyahishuriwe Yohana ngo ni croyance, ngo ni imyizerere umuntu yizera. Izo nyigisho zaturutse kuzimu zigamije kuyobya bera, zigamije kuyobya intore. Muzirinde bene data, abari mu bihugu ibyo bintu byatangiye gukorwa, mugumye mwihangane, mwirinde, mwe kubyemera, mwe kwemera iyo sisiteme, mwe kwemera iyo mikorere, mwe kubyemera. Umwami abafashe cyane, abahe imbaraga. Murabizi ko mu Gifaransa ijambo kwihangana ifite amagambo 3 akomeye nk'uko Imana yategetse kuyavuga muri ubu butumwa: patienter, persévérer et résister. Byose mubikoreshe tugitegereje Yesu. Mugire patience. Tugitegereje Yesu. Mugire perseverance. Tugitegereje Yesu. Mugire resistance. Abo mwuka mwumvise icyo navuze. Nongere nsabe abera. Nongere nsabe abera. Mbitegetswe n'Imana n'umwuka wera nahawe. Kugabanya gusubiza ibyifuzo by'umubiri uko bibifujeho. Haleluya Yesu. Niko Pawulo yandikiye Abaroma. Haravuga ngo ntimukawuhurwaho ngo ubone uko ukora ibyo urarikira cyangwa wifuza. Kuko nubwo mwaba mwuzuye umwuka gute, umubiri uhora ari umubiri, tuzawunesha burundu tuwambuwe, twambitswe ubusa n'uwa Kristo. Ibyo turabisanga mu Bakolosayi igice cya 3 umurongo wa 1 kugera ku murongo wa 3. Ntimuzongere cyangwa ntimukongere kumvira ibyifuzo by'umubiri ngo byose mushake guhitamo bisubiza, iby'umubiri urarikiye byose mushake guhitamo bikemura. Ntabwo ari byiza bene data. Igihe ni kibi, nimuwime ibyo ushaka, nimuwime ibyo ushaka, nimuwime ibyo urarikira. Niko Pawulo yavuze ngo mbabaza umubiri wanjye nkawukoresha uburetwa. Nsoze mvuga ku bukene buzakubita ibihugu byari ibihangange ku isi bwaje.
bwaje hagiye kubaho ubukene bukubita ibihugu byari bihangange ku isi. Aha ni mvuga gutya bamwe muzi ko ibimenyetso byabyo byatangiye kugaragara. Rero rigeze hehe kuri taux de change ku isoko ryo kuvunjisha. Idolari rigeze hehe ku isoko ryo kuvunjisha. Imana igiye gukubita inkoni y'ubukene ibihugu byari bihanganye ku isi. Ari byo muzi namwe bigira n'uruhare runini mu kurakaza Imana. Iki mbabwira niko nanjye nakibwiye inshuti zanjye. Ntagerega ndimo kwigisha za nyigisho najyaga ntegura ngo ntegure bahe imirongo, yego nazo burya bari ubutumwa kubera ko umutwe w'inyigisho umwigisha arawuhabwa. Ubu ndimo ndababwira ibyo Imana yambwiye kandi birangiza nsoze. Izakubita ibyo bihugu ibitewe n'uko mu by'ukuri nibyo byageraga uruhare runini kandi rukomeye mu kurakaza Imana. Yewe n'iyi coronavirus nibyo byayiteguye, birayitegura, byayiteguye igihe kirekire, bitinda muri za laboratwari. Nahishuriwe ibyayo bene data, igihe kiragera irahavanwa, iragenda yanduza abayifunguye bwa mbere, aribyo mureba biruhije isi. Mubanze mutegereze gusohoza ko ibi mbabwiye, kuko byo ntibizingingirwa ngo bikurweho. Ndasubiramo, mutegereze gusohozwa k'ubu bukene kw'iyi nkoni igiye gukubita ibi bihugu, kuko ubu bukene bwo ntibuzingingirwa ngo bukurweho. Ntabwo buzasengirwa ngo byemerwe. Imana kandi yarambwiye ngo kugeza ubu ntitegereje abayobeje abantu ngo bihane ku byo bitihanwa, ngo ahubwo irashaka kugarura abari barayobye, irishakira abayobye cyangwa abayobejwe. Ariko ababayobeje bo ngo nta mahirwe. Ikindi yahishuye ku gihugu cyacu cy'u Rwanda, igihugu nkunda, igihugu nsengera. Nabonye utununga tw'imisozi ku misozi abajya bagenda mu majyaruguru, n'igice cy'urengerazuba kirimo imisozi, kwa kundi imisozi iriho imyaka y'uruhisho ihishije yenda kwera. Y'ubwo hugose kandi nabonaga ari amoko yose y'imyaka: ibinyampeke, ibinyabijumba, ibinyamisogwe, mbese hari heza imyaka y'ubwoko bwinshi. Ijwi rirambwira ngo nimbwire u Rwanda, Abanyarwanda, duhunikishe uwo musaruro ugiye kwera, tuwuhunikishe. Impari ya magambo yo mu Itangiriro mu bice 45, Yosefu agira mu 41:37, Yosefu agira inama umwami wa Egiputa guhunikisha. Nibyo ngibyo. Reka ngarukire aho Imana yagarukirije kunganiriza, basigire ijambo riri mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli, ibice 11:32, uvuga ngo abazi Imana yabo bazakomera. Ariko haruguru yaha ngo abazi Imana yabo bazakomera, hari imirongo ivuga ngo, ariko ayo magambo ari muri uwo murongo nyine, ngo abava mu masezerano azabayobesha kubashyeshyenga n'uwo mugome, ni ya nyamaswa nyine, azabayobesha kubashyeshyenga, ariko abazi Imana yabo
bazakomera bakora iby'ubutwari. Bari baho umugisha bagirire neza bari bateze amatwi ibingibi sinyigisho nigishije, ahubwo n'iby'Imana yanganirije mu ijoro ryo kuri 19 z'ukwezi kwa kane no muri iri rya kiye rya 20 rishyira 21. Imana ibampere umugisha. Mwari kumwe n'umukozi w'Imana Pastor Michel Zigirinshuti. Imana ibahe umugisha.